Navuga se ko naje mvuga butumwa ibyo kuba muri amahanga y'iwanyubije bite. Haravuga ati abana bawe ni batoya ugeze hano bakwiga n'imfite abana bato cyo gihe bakwiga nawe kandi urumuvuga butumwa hano wabona icyo ukora wajye no mu mashuri wakora nakandi kazi uri numufundi. Ndamubwira ndi se hari inzira y'ukuri ihari umuntu anyuramo kugira ngo atore mu gihugu cyanyu ati iby'inzira y'ukuri ntayo ati yarambwiye ngo nge ndishura avoka ibintu byose usabwa n'ingi byishura ibinyoma n'ingiwe imana izabimbaze wowe nta kintu nkubaza uretse gusa ko ugushakira ibyango ukaba hano ati turareba ahantu hari intambara iwanyu turebe Burundi niba ziriyo cyangwa Kongo cyangwa hehe dushako igihugu kimwe gifite intambara uyite kuturutse aho ngaho ibyo bugingo se n'iby'icyaha bite. Haravuga ati aba bose niko baje ati Imana irebe babarira ati kandi na Sara niko byamugendekeye ati Sara na Aburahamu ntuzi ko byabakomeranye bikomeye kubera inzara akavuga ko Sara ari mushikiwe. Namubwiye rero ni mu byemezo nafashe by'ubuzima bwanjye ambaza ikibazo rero arambaza ati ubwo se no ntabyahugira niho kumbwira ngo wakongereye kubyo ufite ko nubundi ufite n'ibindi ongeraho n'ibindi niko ko yarashatse kumbwira. Ndamubwira ngo ibyo mfite birahagije nta bindi nzongeraho uko nk'ukuri kandi intege nge mfite zirahagije nta zindi nzongeraho nzarwana n'intege nge mfite ngende ngwana nazo ariko sinafata intege nge ngo nongereho izindi. Hari ukubwira ngo nubundi ikorera ibyaha ngo n'abandi barabikora ngo twasanga mu byayishuwe ibice byaho ni bibiri umurongo w'umunani ariko nibakubaza ngo ni iki mwaganiriye ubabwire ngo batubwiye ngo nyuma y'ubuhamya bwinshi nyuma y'amashimwe batubwiye ngo uje ukiranuka ugeze kugupfa. Ibice bibiri mu byayishuwe umurongo w'umunani n'urwandiko rwandika itorero ry'isimuruna byayishuriwe Yohana ibice bibiri umurongo w'umunani haranditse ngo wanekire mareka w'itorero ry'isimuruna uti uwa mbere ari nawe w'imperuka wari warapfuye none akaba ari muzima aravuga aya magambo ati nza amakuba yawe n'ubukene bwawe ariko rero uri umutunzi nuko utukwa n'abiyita abayuda nyamara atari bo ahubwo arabisinagogi ya Satani. Umurongo w'icumi ntutinye ibyo ugiye guhura ibyo ugiye kubabazwa dore Satani agiye gushyirishaho bamwe mu nzu bamwe muri mwe mu nzu y'imbohe kugira ngo mugeragezwe kandi muzamara iminsi icumi mubabazwa ariko uje ukiranuka ugeze kugupfa nanjye nzaguha ikamba ry'ubugingo. Amen. Uje ukiranuka ugeze kugupfa. Ubu rero abantu mwese muri hano murasabwa turasabwa gukiranuka kugeza kugupfa gukiranuka kugeza kugupfa. Iyo uryumvise ijambo wagira ngo barakubwiye ngo uzakiranuke kugeza igihe uzapfira ahubwo barakubwiye ngo ujye ukiranuka niyo byaba ngomba kupfa ariko upfuri gukiranuka. Kansubire mu byumve hari iri toro ry'isimuruna baravuze ngo bararivuze bavuga uwa mbere akaba n'uw'imperuka arivuza uwo ari we aravuga ngo nzi ibyo ugeragezwa bikomeye ugiye no kunyura mu bindi byinshi bizamara iminsi icumi ariko baramubwiye ngo uje ukiranuka ugeze kugupfa. Umva abakristo mukiranuke niba ngombwa kupfa uri gukiranuka ujye wemera upfire mu gukiranuka ariko ntugapfire mu ntege nke gupfire mu byaha. Kanguha urugero rwabo byabayeho tugere kuri Daniyeli w'i Babuloni. Daniyeli yari azi Imana ku rwego atayigereranya n'ibumba atayigereranya n'ibigirwamana baravuga rero ngo bazamara iminsi basenga ngo umwami. Daniyeli rero yari azi ko hasengwa Imana yonyine arangije arababwira ati ngenza asenga Imana yanjye baramurega baramubwira bati ujye kujya mu mwobo w'intare. Kujya mu mwobo w'intare bisobanura kujya gupfa bivuze rero ko yarakiranutse agera aho yinjira mu mwobo w'intare muri make yakiriye gupfa kubera gukiranuka. Bagenzi be bagiye mu muriro itanura ry'umuriro Beshaki
na bagenzi be barababwiye ngo Imana ibasha kubakiza maboko yange ni iyi umva ukuntu bavuze baravuze ngo icyo tuzi ni kimwe Imana twizeye ibasha kudukiza kandi bayibeshye Imana ibasha kudukiza uko nukuri iyi Imana turi kumwe nayo hasha kuza urupfu hakazigare bakagukanga bafite n'ububasha wo kubikora Imana ibasha gukiza urupfu rwose urwo rwose rwateguwe n'abantu ariko yaravuze ngo naho itadukiza amen ntabwo dukora icyaha ese gukiranuka birashoboka biramutse bidashoboka ntibari bubyandike biramutse bidashoboka ntawe ari kubera bishoboye dufite urutonde rero iyo ugiye gusoma mu rwandiko rw'Abaheburayo 11 uhabona urutonde rw'abagiye bakiranuka kugeza bapfuye kugeza uko wanamwica uyu kiranuka ndashaka bakwica kuko nyuma y'ubuzima hari ubundi Abeli baramuvuze yarakiranutse bakavuga abantu benshi urutonde abo bose bagiye bakiranuka gukiranuka birashoboka rero hari igihe rero twebwe gukizwa tugira ngo dukizwe ibintu binini ibyo twita binini inzoga itabi ubusambanyi hari igihe umuntu agera ku rwego ibyo bitakimugerageza itabi ikaba ritamugerageza akaba atageragezwa n'inzoga akatageragezwa n'ibyaha by'ubusambanyi akaba atakwiba ariko afite n'ibindi bito ujya akabyemerera akavuga ati ibyo nzabana nabyo Imana irabireba ariko buriye imbaraga zatumye unesha bya bindi wita binini zanatuma unesha n'ibyo wita bitoya Yesu ashimwe amen kanongere nsubire mu byumve ntugasige rumu cyangwa marije cyangwa ikintu ntugasiga kandi ukicaha mu buzima bwawe ngo uteganye ko ngo uvuge ngo ndi umuntu ngo Imana irabizi ngo nabyawe n'umuntu ngo nabaye inyama n'umuntu n'amaraso ngo uge uteganye gukora ibyaha nuzajya ubona icyakije imbere yawe ntukacyemerere ko ugikora ntukigere wicara ngo ugambirire gukora icyaha ngo wicaye n'abanyabyaha mukore inama y'icyaha wicayemo ntaje umuntu uzagushuka ngakubwire ngo n'abandi bose barabikora hari igihe umuntu agera ku rwego bakakubwira ngo n'abandi barabikora ati nabo muririmba barabikora ati n'abapatsire banyu barabikora ati se wowe uri igiki bakagushuka babakubeshe ibyo ibintu byo gukiranuka ni wowe ugomba kuba ikinege ku byo gukiranuka gukiranuka ni iki rero ni ukubwira icyaha ngo ya nta bindi bisobanuro icyaha cyaba kigufitiye inyungu cyaba gikorwa n'abantu benshi cyaba cyemewe imitegeko icyaha nubona kije imbere yawe uzajya uvuga ngo oya amen niyo cyaha kigufitiye inyungu hari igihe imiryango ikingwa hagasigara umuryango w'icyaha gusa kugira ngo ubeho agasigara umuryango w'icyaha ngo ubeho nigeze niga ahantu hamwe mu kigo muri kaminuza imwe hari umwarimu umwe w'Imana amanuta ariko ashaka gusambana n'abanyeshuri kandi yari afite isomo ribi ku buryo uritsinzwe ubuhuye n'akaga usibira hari umudamu umwe rero wagiye kwiga kandi umugabo yaramubwiye ati uzana amanuta njyewe sinkurira nguze uvuga ngo watsinzwe uwo mugabo umwarimu akaba ari umugome akagerageza abakobwa n'abagore abakobwa bahitamo kujya bambara impeta bambaraga impeta abakobwa bakambara impeta n'ibitenge kugira ngo atinye kuko yatinyaga cyane cyane abadamu aragenda rero yima umuntu amanuta ayamwimye kandi yakoze baramubwira bati nta bindi buriya ni ugusambana bashaka byabinazwi bizwi n'abanyeshuri bose bizwi no mu kigo na bamwe mu banyeshuri barahamuzi ko haba habarimo bakora bagira izo ngeso ake ikintu cyantangaje umwe umunyeshuri umwe nyine yabaza imibare aravuga ati ningera mu rugo ntaza nyambara utabaranyica kanjye gusambana abayambi aragenda asambana na mwarimu ngo amuha amanota utu wabibwiwe n'iki byagenze gute nicyo cyababwiye ko asambanye nawe yarayamwemereye ntiyayamuha asambanye nawe n'amanota ntiyayamushyiriraho niho urubanza rwavutse rero aramureka
naho mwarimu nawe yaribagiwe kuyasamanaga na benshi ntiyamenye uwo yashyiriraho yibagiwe warinde icyo nabonye muri ubuzima nta nyungu ziba mu cyaha kambabwire ko nta nyungu ziba yabigeza ku muntu w'Imana waje mu rusengero mwese mwije muri amateraniro ukaba wavuye iwawe ukizana ukinjira muri amateraniro utawuze ko nta nyungu z'icyaha ibyo ububizi niba kubwira ngo ni ukuri n'abandi barabikora wowe uzanje niba kubwira ngo nta ubishobora uzabwire ko bishoboka bibiri yatubwiye ngo uje ukirana kugeze kuki kugupfa nange nzaguha ikamba uzemera mu rutuyareke uzemera usibiri uzemureka akazi nusanga akazi kari mu icyaha bakubwira ati umaze iminsi umushomeri ukabona akazi karahari n'Imana yakakubwiye ngo nguhaye akazi wajyana mugasanga inzira y'akazi ari icyaha uzakareke utahe uzareka akazi utahe ujye ukirana kugeze ki kugupfusha kuzapfe akuntu uzakora icyaha habaho n'ibyaha biri komoni ibyaha biri rusange abantu bagakora ibyaha ari association ari benshi nawe urimo bisaba kutazana bavuga ukabara no kuzihana no kuzatura ujye uvamo bibiliya ikatubwira muri zaburi ya mbere wahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'iki yababi kudakurikiza imigambi yababi ntagarare mu nzira z'abakobanyi ijambo Imana yambaye no kubabwira ngo mukure mu bitekerezo gukora icyaha kubera ko nyukisha umwana w'Imana niyo cyamwishe buya Yesu yapfuye azize ibyaha tugakinisha icyaha niba hari umuntu uri hano ufite icyaha ntaze kugitahana turamusengera niba hari umuntu ufite icyaha yakoze akigambiriye agakora icyaha ntaze gusoka muri tara tutamusengeye kandi uzongere wasanga Imana yakuzanye kugira ngo tukubwire ngo ntuzongere hari igihe uvuga ngo ko n'abandi bikora bakabaho impamvu abanyabyaha bakora ibyaha bakanahirwa mu byo bakora Imana ni urukundo rw'Imana rubitera ibigira ngo bazaze gusenga ibigira ngo batarimbuka ako soko Imana ibivyemera hano Rubavu turasabwa gukiranuka ku gato ku kanini aho bareba no batakureba ugakiranuka kugeza ubwo wapfa hano uzakubwira ngo se ngo ubu nta byaha ugira nigeze babwira ahantu hamwe nigeze njya noneho n'igihugu kimwe aragiyemo nkigezemo rero umuntu aranganiriza njyana ku ruhande amfatira umwanya arambwira atasha ko tuganira ati yo nkurira mbona ufite ikibazo utuzuye mu bitekerezo tuyuvuga muri aho ufite ubwenge hari ukuntu ufata ibyemezo nta bwenge ufite yarambwiye ngo ni declare mbe mu gihugu runaka yashakombamo ntavuga se ko naje mwivuga butumwa ibyo kuba muri amahanga y'iwanyu bije bite aravuga ati abana bawe ni batoya ugeze hano bakwiga nimfite abana bato icyo gihe bakwiga nawe kandi urumuvuga butumwa hano wabona icyo ukora wajya no mu mashuri wakora n'akandi kazi uri n'umufundi ndamubwira ndi se hari inzira y'ukuri ihari umuntu anyuramo kugira ngo atore mu gihugu cyanyu ati inzira y'ukuri ntayo ati yarambwiye ngo nge ndishura avoka ibintu byose usabwa n'ingi ubyishyura ibinyoma n'ingiwe Imana izabimbaze wowe nta kintu nkubaza uretse gusa ko ugushakira ibyangombwa ukaba hano ati turareba ahantu hari intambara iwanyu turebe i Burundi niba ziriyo cyangwa Kongo cyangwa hehe dushaka ko igihugu kimwe gifite intambara uyite kuturutse aho ngaho ibyo bugingo se n'iby'icyaha bite haravuga ati aba bose niko baje ati Imana irebe wababarira ati kandi na Sara niko byamugendekeye ati Sara na Aburahamu ntuzi ko byabakomeranye bikomeye kubera inzara akavuga ko Sara ari mushikiwe namubwiye rero ni mu byemezo nafashe by'ubuzima bwanjye mu byemezo biranga ubuzima bwanjye mu byemezo binyobora nuko ndashobora kwicarana n'umuntu n'umwe ngo afate urupapuro rw'umukara arwite umweru ngo ndusinyeho ngo kubera inyungu ufitemo namubwiye ngo kubera ko ari icyaha simbikora cyakisha umwana w'Imana ambaza ikibazo rero arambaza ati ubwo se no nta byahugira niho kumbwira ngo wakongereye kubyo ufite ko n'ubundi ufite n'ibindi ongeraho n'ibindi niko yarashatse kumbwira ndamubwira ngo ibyo mfite birahagije nta bindi nzongeraho uko n'ukuri kandi intege nge mfite zirahagije nta zindi nzongeraho
nzarwana n'intege nke mfite ngende ngwana nazo ariko sinafata intege nke ngo nongereho izindi hari ukubwira ngo n'ubundi ikorera ibyaha ngo nabandi barabikora ngo n'ubundi rabifite ntimugakore icyaha Imana dufashe muranyemerera muri ibyaha mu byibagirwe noneho rero kambabwire rero ubu mu gihugu cy'u Rwanda yurebye police amateka tugenderaho nibyaha ntibyemewe mu Rwanda tuba turasaba bibiliya bibiliya muyireke muyihorere ijya amateka y'u Rwanda hari icyaha ndikemewe noneho ugikoze uragihanirwa ibyo si iby'ubugingo ni police na amategeko agenga abaturage ntabwo ibyaha byemewe na kubera ko bitemewe babikora bihishe hari gihe rero umuntu avuga ngo ntakundi wabaho ngo ntakundi wabaho ngo ntayi nzira ngo ntakundi ikintu byagenda ngo udakoze cyaha ndi wabaho barakubeshye abantu babaho yusomye 10 mu Baheburayo 3:8 haravuga ngo ariko umukiranutsi sibangaza beshwaho niki no kwizera n'ukuri Imana ifite ukuntu itunga abantu bayo ntimuzakora icyaha amen ubuse nimuva hano murayikora ntibuzakora icyaha ushahurwa mu cyaha utakigambiriye birashoboka bibiliya bivuga muri Yohana ushahurwa mu cyaha kugwa mu cyaha no gukora icyaha bitandukaniye biratandukanye murabona mwese nka korali muhwe ko mwaje mwambaye imyenda y'imyeru none ko mwambaye imyenda y'imyeru ako ushahurwa guca munsi y'igiti inyoni ikakujugunyaho umwanda utanabimenye ugasanga ufite ibintu inyoni ijya gutayeho hari umuntu wavuze umuhanga aravuga ngo kuba inyoni yagutaho amahurunguri yayo si ikibazo ikibazo ni uko yakwarikaho kansubire mu byumve kuba inyoni yagutaho umwanda wayo ntabwo ari ikibazo problem ni uko inyoni yakwarikaho niyo mpamvu umwaje mwambaye imyeru bwe n'impamvu umuntu batinya kwambara imyeru ni uko yanduranya imyeru iragora imyenda y'imyeru abantu bayambara aba ari abanyesuku cyane akantu gato kose kabonetse kagwaho kandi umuntu akakabona buga n'imyenda itari umweru irandura ariko bitandukanye n'iy'umweru imyenda y'imyeru yo yanduye ntibigaragara ariko yose irandura abantu bakanga kwambara imyenda y'imyeru kubera ko izagaragaza umwanda cyane iyo umuntu rero ari umuntu w'Imana akigenda muri iyi si acyambaye umubiri ushobora kubona utuntu twamuguyeho ariko kuko ari umuntu w'Imana ajya kumesa agira gute ajya kumesa niyo mpamvu rero nta mpamvu yo gukora icyaha ni ugukiranuka ukagera ku gupfa tugiye gufata urugero rumwe rw'umuntu umwe wakiranutse ageze aho biramunanira bimunanira kubera iki kubera ubwoba icyo naje kumenya 11 mu Baheburayo 6 umuntu utizera ntajya akiranuka ngo abishobore ibyaha abantu b'Imana bakora cyangwa bajya gusenga iyo kwizera kwawe kumanutse nibyo ahura bikora usubisha amaso inyuma bibyo uvuga ngo Imana imbabarire kwirwanirira kwikinzira ni ibyaha uba ukora ibyo byose ukora by'ibyaha ni ikimenyetso cy'uko kwizera kwawe kwagabanutse kansome muri mu gitabo cya mbere cya kabiri cy'abami 18:5 ngeze ku murongo wa 7 ngiye kuvuga ku makuru ya Hezekiya gitabo cya kabiri cy'abami 18:5 ngeze kuri 7 ngiye kuvuga ku muntu wabanje gukiranuka abuze kwizera kuri cyaha ibyaha byinshi abantu bakora ni ikimenyetso cyo kuba tugifite kwizera niyo mpamvu tuza gusengera kwizera kuko niba utagira kwizera uzakora icyaha ubishaka utabishaka icyo waba uricyo cyose iyo nta kwizera yo kwagabanutse ukora icyaha itabo cya kabiri cy'abami 18:5 ngeze kuri 7 haranditse ngo sinzi ko mwahageze igitabo cya kabiri cy'abami 18:5 ngeze kuri 7 Hezekiya yiringiraga niho ndi niho namwe mwahageze Hezekiya yiringiraga nde Uwiteka Imana ya Isiraheli kwiringira stadire egare kwizera tubyite gutyo mu bami bose b'abayuda bose bamuherutse ntawe uhwanye nawe abamuherutse umva n'ikindi rero no mu bamubanjirije ntawe uhwanye nawe kubera iki kuko yomatanye n'Uwiteka ntareke kumukurikira ahubwo akitondera amategeko yategetse Mose Uwiteka yabanaga nawe akabashishwa byose aho yajyaga hose
bukeye agandira umwami wa Shuri ntiyaba akimukorera atsinda abafilisitiya bari mu minara n'abarinzi nabo mu midugudu igoswe n'inkike ahindura igihugu cyose kugeza igaza n'ingabano zaho murekeraho ngaho mwe kugira handi musoma kubera ko imwanya wacu ndi kureba icya mbere baratubwiye ngo umwami Hezekiya nta muntu umeze nkawe mu bamubanjirije n'uwo bazamuheruka ku gice ku byo kwiringira Imana. Okay, icyo ni ikintu kiri positive. Hezekiya yiringiraga Imana n'umutima wose akita ku ijambo ry'Imana bimuha ububasha bukomeye bimushyira ku rwego rwa mbere mu bamubanjirije mu bazamuheruka nta n'umwe wigeze wiringira Uwiteka nka Hezekiya. Iyo ni ikintu cyiza. Hanyuma rero uyu mugabo Hezekiya amaze kwiringira Imana bimuhesha n'ububasha wo gutsinda abami. Yo wiringiye Imana hari ibintu unesha, yo wiringiye Imana hari ibyaha unesha byica abandi bantu. Kwizera Imana n'ijambo ry'Imana biguha imbaraga zo kunesha ibyaha byananiye abandi. Noneho reka nsome aya makuru nihuta, sinshaka ko musoma kuko umwanya wagiye, ariko nimugera mu rugo musome izi nkuru za Hezekiya zose. Nibuza kubona umwanya wo gusoma umbabarije uza gusoma amakuru ya Hezekiya kuko nta mwanya mfite wo kuyasoma. Ariko yayoboraga igihugu cyitwa Yudeya, afite umuturanyi wiwe igihugu cyitwa Isiraheli. Abaze amakuru ya Bibiliya, Isiraheli yigeze igihugu kimwe. Bukeye kubera umuhungu wa Salomo iza kuvamo ibice bibiri, amajyepfo hitwa Yudeya, kapitali hakitwa Yerusalemu, amajyaruguru kikitwa igihugu cya Isiraheli, kapitali Samariya. Uyu rero ni kuvuga yayoboraga mu majyepfo, kimaze gucikamo ibice bibiri ku mpamvu umuntu yababwira afite umwanya muremure. Abo majyaruguru rero bakora ibyaha, umwami wo majyaruguru akora ibyaha arabikora. Witwa Hoseya akoze ibyaha nubwo nawe akomoka mu Bisiraheli, kandi hariho urugabano rubatandukanya bombi, bagafite imbago nyine kubera amakimbirane yabaye bashyiramo imbago. Akoze ibyaha, Imana imuteza umwami wa Ashuri, ajya mu gihugu cya Isiraheli ngo kiringe ibice bibiri, epfo ni Yudeya kapitali Yerusalemu, ruguru Isiraheli kapitali Samariya. Abaruguru arabanesha, afata umujyi Samariya, atwara abantu baha, arahahindura, afata abakobwa baha bajya kubashyingira abo muri Ashuri, afata abo muri Ashuri, mbese igihugu agihindura kimwe, avanga imico, birarangira. Ubwo rero ubwo Hezekiya arugarijwe kuko umuturanyi wiwe wa ruguru bavukana yamaze kugotwa n'umwami wa Ashuri. Hashize imyaka 14 rero, cumi n'ine ishize, wa mwami wiringira Imana wa mbere witwa Hezekiya nawe aterwa n'umwami wa Ashuri. Wibuke Hezekiya ibigwi bye, yiringira Imana, ni umuntu w'Imana, arangije aterwa n'umwami wa Ashuri. Amaze kumutera bajyaga bubaka imijyi, bagakora icyo bita korotiri, urugo, bakubaka inkike nk'izi Yeriko mwarazumvise, bubakaga umujyi bakawurindisha inkike, nk'uko bafata umujyi wa Gisenyi ukava hariya kuri Petite Barriere kuri La Grande ukamanuka uyu mujyi wa Gisenyi ukawufunga n'amarembo, ugasigaza amarembo ava hariya muri Musanze, ariko kora urukuta ugashyiraho abazamu ukarinda umujyi. Nuko bubakaga bagashyira igisirikare hejuru. Ubwo rero inyuma y'imyaka 14 yiringira Imana, umwami wa Ashuri yateye imidugudu iri hirya y'umujyi. Hano hari umurenge wa Gisenyi ufite agace kame k'umujyi n'akandi ko mu nkengero ku ruhande k'icyaro, yateye mu cyaro rero, ahateye arahafata. Hezekiya yiringira Imana, ni umuntu wa mbere wiringira Imana, none atewe n'umwashuri, yabanje gufata i Samariya yahajyanye aranamuzengurutse, umugabo yiringira Imana. Amaze kubona imidugudu yo ku ruhande, utugari batujyanye, imidugudu barayijyanye, hasigaye umujyi wonyine urinzwe n'abasirikare, umujyi wa Yerusalemu. Agira ubwoba,
mwatangiye gusinzira ndikora ntwe gusinzira kandi uko hashushye yemwe amaze umva hari igihe nawe hari igihe wiringira imana wajya kubona ukabona n'ubwo yiringiye utewe n'amakuba akomeye nagiye numva abantu bihana ngo bajya mu bapfumu akivuza ahantu bikanga kajya kwa muganga bikanga bakamubwira ati hari umupfumu iyo ndwara uyivura agahita akata hehe mu bapfumu kandi asenga imana igipimo cy'imana akakimanura bakata mu bapfumu babaho bajya bajyayo banasenga iyo unaniwe kwizera igipimo cyo kwizera imana iyo kibanutse ikimenyetso cya mbere ukora usenga ibigirwamana Hezekiya wa muntu rero yiringiye imana akora amasengesho aririnda afite umwanya wa mbere samariya barahajyanye umwami wa Ashuri afashe ibihugu byose bizengurutse isiraheli n'ibizengurutse yudeya arangije asigarana umugabo wiringira imana witwa Hezekiya amaze kurangiza abami bose araza ajya kwa Hezekiya afata utudugudu duturanye na Hezekiya twiwe Hezekiya muzi ikintu yakoze yakutse umutima hano hari abantu bakutse umutima muri hano ku buryo muri mu mayira abiri yo gukora icyaha iyo kutse umutima wagoswe na satani uhita ubona utuyira twa bugufi reka mbabuze ujye ukirana kugeza kujya kugu tuzakore icyaha ngo nuko wagoswe n'umwami wa Ashuri mfite murumuna wanjye niwe bucura yagiye gukorera permis de conduire niko tuyita hari siko tuyita permis yo gutwara imodoka nkaba ndi umujyanama we rero murumuna wanjye ariko nkaba n'umujyanama we agezeyo baramubwira bati ntabwo uri buyicyure ntabwo uri buyijyane udatanze akantu arampamagara arambwira ngo barambwiye ngo nintanga akantu mune gukora ndabwiye nti utange akantu kugira ngo gweperime ati bahakanire amaze kubahakanira bamuhindurira imodoka ngatsinzwe imodoka yigiyeho barayihindura bamaze kuyihindura bamuhindi ibizamakora kimwe baragitsinze agitsinze barambwira bati ubwo utsinze kimwe rero shaka igiciro ke twakubwiye 1400 zana 300 kugira ngo arampamagara ati nsinze kimwe barambwiye ngo bihorere arongera akora icya kabiri nacyo aragitsinda batezana 200 ndamubwira nti bihorere ageze asigaje cya nyuma baramubwira bati ugiye kuba umuswa ubu ko kuzongera utsindwe uzongera usubiremo kwari 100,000 namubwiye nti bihorere indagiza ndagusengera niko namubwiye nti ndahita nguhanurira mfite ubuhanuzi bw'abakiranutsi kandi si ubwange ndabukura muri bibiliya uri ukorera perimi nta modoka ugira yari umuntu ukorera perimi nta buzima afite ni umunyeshuri uvuye kwiga nuko ariko n'uyikorera ukayikorera udatanze ruswa igihembo imana izaguha uzatunga imodoka ubuzima bwawe bwose ntabwo uzaba uri imodoka mu rugo rwawe umwana aremeye arakora barayibonye ubu tuvugana afite ikamyo itwara imicanga afite ivatiri agendamo iyo yicaye abona ishimwe uzi kuba wicaye mu bintu by'amanyanga ukaba wicaye ushima imana tukabona uragenda naho ni amanyanga wakoze ukajya uza mu bandi ngo nawe ufite ishimwe kandi uzi ko ubesha ubuzi impapuro mpimana abantu batunze bagendana uzi ibintu abantu bafite bicariye bitari byo ugahagarara mu bantu b'imana ngo uri gushima ubesha uri umunyama uzajya ukirana ukugeze kugupfa ibintu mutunze by'abandi mubisubizeyo ibintu mutunze bitari izanye mubisubizeyo muba abanyakuri ibyo wambaye aba ari ukuri ibyo urya aba ari ukuri ibyo utunze aba ari ukuri ibyibano by'abandi ubisubize bene byo niba wariyemeje iyi nzira yo gusenga ukumva mu gusenga nabyo birimo mu buzima bwawe hajemo no gusenga tandukana n'ikibi tandukana n'amanyanga Hezekiya rero baramugota bamugose rero ndabizi bamwe muri mwe mwabikoze mugira ngo mwirengere ubundi harimo abasambana ngo batava mu kazi
turabafite ba bose bati rero bagiye kugabanya hasigaye abantu bace ibwirize barahari basambaniye akazi bakabicaye barasambaniye akazi bakabicaye baratanze rusuko bakabicaye batagira ubuhamya kandi bagashaka no gusenga ngo babibangikanye umva ntago byemera ntago bihura Ezekiya rero nimo wabona umwanya wo gusoma iyo nkuru kuko nta mwanya afite ni nkuru ndende amaze kumva atewe na Sanekirubi umwami wa Ashuri yamuhaye ruswa yamuhaye iki ruswa amutumaho aramubwira ati namenye ko ateye imidugudu ingose kandi namenye yuko nubundi Isamariya hagiye none nunce ruswa unce kiru ndakiguha hari harabaye iki mu gihe cya kera ntago hariho za oni ntihariho za demokarasi uwayoboraga n'ufite imbaraga Hezekiya mu gihe yiringiraga Imana yasanze igihugu cye gitanga ruswa kuri uwo mwami gitanga ruswa amaze kwiringira Imana ayikuraho aravuga ngo njyewe ndi umuntu w'Imana sinatangaza ruswa ndayikwimye Sanekirubi we Sanekirubi avuga ngo uyikuye ati nyikuyeho Hezekiya yiringira Imana imyaka 14 adatanga ikiguzi adatanga ruswa kuri Sanekirubi Sanekirubi avuga ati ngiye kubanza ndwanya handi nzagusorezaho undi ati ntabwo uzanshobora ati byihorere nzakwereka Sanekirubi aturutse muri Samariya aramugose Isiraheli arayitwaye aturutse ku midugudu yo ku ruhande arayijyanye Sanekirubi abonye Hezekiya abonye bikomeye aravuga ati ndihani asaba imbabazi ati mbabarire kwizera Imana nize Imana cyane mu kigoryi yihanye gukiranuka dufite abantu yabihana ko bakiranutse ko birinze dufite abantu yabihana ko birinze ko babaye mu nzu y'Imana ko batakoze nk'abandi aravuga ngo mbabarira ngo nabaye umuswa imyaka 14 niringiye Imana ngo na nkwima ruswa n'amaturo ngo makuguha none rero ndagupfukamiye nyakubahwa Sanekirubi Imana niringiye ndabona ntacyo kimariye nkurikije imbaraga ufite nkurikije abami wishe nkurikije aho wafashe ndagira ngo ngusabe imbabazi numara kumpa imbabazi rwose ndatanga ruswa Sanekirubi aravuga ati okay atumva rero imbabazi nguha nuko ugenda yamwatse ibintu bikomeye izahabu yose utunze izahabu yose iba mu gihugu cyawe ni feza uyinzanire umugabo aragenda ahera mu nzu y'Imana yabanje ahera mu ibikoresho by'igaburo ryera ibikoresho by'amaturo aragegeranya yegeranya akantu kose ko mu insengero zose ikwari ibiro yamutumye byari byinshi izahabu nizuzura zituzuye ashaka abafundi ati mugende muharura ku nkike muharure bakajya baharura nizo bahomye izahabu z'imirimbo bazana ipiki nazo bazikuraho ibiro ntibyuzura ajya mu rugo rwe azana ibikombariraho azana ibikomangwe anweraho n'amasahane nabyarundaho ibiro ntibyuzura ajya kubaza abagaragu bati turapfuye mu mbizahabu bararundanyije nta kantu kasigaye arangije aramubwira ati ibiro nabyujuje ati bizane icya kabiri ati nyereka intwaro utunze njyewe ntago mbyemera genda unyereka ibintu byo mu nzu y'Imana kugira ngo nguhe imbabazi amweretse akantu kose kibanga aka intwaro zose arazimwereka Sanekirubi amaze kubibona yaramubwiye ngo nubwo wabimpaye simbyemera kereka uzanye abakobwa bawe n'umudamu wawe abaministri abadamu b'abaministri n'abakobwa babo umuntu wese witwa umugore w'Isiraheli w'i Yerusalemu ubanzanire nibwo nkubabarira Hezekiya ahamagaye abantu ati kambayeho muhaye izahabu ntaga yemeye ngo arashaka kuntwarira abana ajya yarakara umujinya mwiza ariko arakara yamaze gutanga ifeza n'izahabu arakara yamaze kumena amabanga yose yo mu rusengero ariko arakara umujinya mwiza kamabwire bene data Satani yashaka kukwica abanza gukuramo ibyiringiro kakuramo kwizera ugasigara nta kintu ufite umuhungu yihagazeho aramubwiye ati ntabyo nguha
tinubwo nakoze amakosa nkaba narirwaniriye nk'ikindi nzira ntabyo nguha. Undi aravuga ati sawa. Noneho haramutuka ni ibintu birebire, aramutuka, amaze kumutuka amutuka mu rurimi, agahagarara kuri za nkica akamutuka, abwiye abaturage ati nimusohoke mu mujyi musange, Hezekiya ntabashuke, n'ubundi n'Imana ntimwemera, yayisenyeye urusengero, yazanye ibikombe by'igaburo ryera, yazanye amasorori y'abashyitsi, yahinze urusengero rushenye. Nuko Hezekiya abonye bimuyobeye aranamwandikira, ariko afata icyemezo cyiza nakunze, aravuga ati ubu bwa nakoze burahagije, nta bakobwa banjye ntanga, nta mudamu wanjye ntanga, ngiye mu mwuka njye gusenga. Ajya gusenga azana urwandiko rujyana mu masengesho, bwira Imana ati Mana ibi bintu banditse dore ukuntu bavuze, uyu mwami yanesheje abami benshi n'imana zabo yarazijyanye, yavuze ko nta mana n'imwe imuhagarara imbere, uri bwemere ko bajyana abaturage bawe nawe ukagawa. Mana dukore gute ko tukuje imbere? Ararambara ararasenga. Imana imutuma yaramubwira tumva rero kubera ko usenze. Amen. Kansomaho byanditse hanyuma tubisengeremo, babwire igisubizo Imana yamuhaye nubwo yari amaze kutangiza. Reka dusome n'ubundi mu bice 19 umurongo wa 20 ngeze 21 ndi muri gitabo cya kabiri cy'abami 19 niho ngiye gusoma 19 umurongo wa 20 ngeze 21 mwitegure ko tugiye gusenga, umuntu uzi ko yakoze cyaha muri iteraniro aze tumusengere kubera ko nta mahoro uzagiriramo, nta mugisha uzagiriramo, ntabwo ndabona umunyabyaha agira umugisha, ntabwo ndabona. Amaze gusenga rero ngiye gusoma umurongo wa 20 igitabo cya kabiri cy'abami 19 umurongo wa 20 haranditse ngo hanyuma ndi gusoma igitabo cya kabiri cy'abami 19 umurongo wa 20 ntungizeho. Hanyuma Yesaya mwene Amosi atuma kuri Hezekiya ati Uwiteka Imana, Uwiteka Yesaya iravuze ngo kuko wayisabye kukurengera. Kurinde umwami wa hehe? Igize gute yo? Igize gute? Kuki yatinze kujyayo? Niyagenda mbere. Kuko wayisabye kukurengera ku mwami wa Sanakeribu, umwami wa Ashuri, Imana iravuze ngo yemeye kukurengera. Ogira ngo uzakora icyaha, uzafata amasengesho ubikigirane, usengere urwandiko bakwandikiye, usengere urubanza ugiye kuburana, usengere dosiye ufite, ariko ntuzakora icyaha. Uzafata ikibazo ufite uko cyaba kingana kose, n'imbaraga zikiri inyuma n'abakiri inyuma, utitaye ku mazina yabo n'imbaraga zabo nuko bagenje abandi, ujye gusenga. Imana namubwira ngo nemeye kugira gute kuko iramubwira ngo irabikwemereye. Imana ikwemerere mu izina rya Yesu. Haleluya. Muri aya materaniro Imana ikwemerera kukurengera, aho gucumura ku Mana Imana ikurengere. Ubu ukuntu havuze iri ni ijambo, iri ni ryo jambo Uwiteka yavuze. Umukobwa w'i Siyoni arakuneguye, araguseka, aragushinyagurira. Umukobwa wa Yerusalemu akujungurije umutwe, mbese ni uguseka cyane kibubi. Ariko iyo ukomeje hepfo usanga hari ubuhanuzi bukomeye. Kuri 32 hari ubuhanuzi bukomeye. Reka arimo nsorezaho, hanyuma witegure dusenga n'Imana. Ariko urukiranuka ugeze ku gupfa, Imana izaguha ikamba ry'ubugingo. 32 rero, 32 iyo bituma Uwiteka avuze ngo iby'umwami wa Ashuri ngo ntabwo azagera muri uyu murwa, kandi ntazaharasa umwambi we, haba no kuhiyerekanira n'ingabo ye, kandi ntazaharunda ikirundo cyo kuririraho. Inzira yamuzanye n'izamusubizayo ntabwo azagera muri uyu murwa, niko Uwiteka avuze. Haleluya. Amen. Nzarinda uyu murwa mukize ku bwanjye, kubw'umugaragu wanjye Dawidi. Maze muri iryo joro marayika w'Uwiteka arasohoka atera urugerero rw'Abashuri, yica ingabo yica abantu 1,000 n'inzovu 8 n'5,000. Abantu bagwita mu itondokari basanga ingabo zose zabaye iki? Imirambo. Zabaye iki? Imirambo. Muzi ari abantu bangahe? Yazanye 180,000
na bitanu by'abasirikare aje gutera umugabo witwa nde Ezekiya wanze gutanga umudamu we n'abana aravuga mutabo muhaye nakoze ububwa mwiza ha kugira ngo uremera mfata ibikome nabiguha ntacyo nasi ntakuhaye n'abami bakadukose ko mu nzu yanjye twese n'inzu narayishenye y'Imana ugugeze aho ngabuzana n'abana banjye ntabyo guhaye ngiye gusenga ndashaka kwambira ko nta muntu wa Satani abanyabyaha niyo wabaye iki abanyabyaha niba gushuka bakubwira ngo duhe kino kintu ngo kugira ngo ugume mu kazi barakubesha sambana nanjye ntaguzirukanwa barakubesha abanyabyaha nta mpongano wabaha iyo umaze kubaha ibyo mwavuganye baravuga ngo ntabwo babyemeye barabyanga niyo mpamvu mwese maje muri amateraniro mbingingi ntimuzakora icyaha ngo muranezeza Satani nubona bikomeye ujye ujya gusenga iyo ujya kujya gute niba utabuze naho biza guca niba utaba ufite n'igisubizo gipfa gusenga hano rubavu turasenga kandi ntabwo turabireka mwitegure ko dufite andi ntabwo twari twasenga kuko makumyabiri n'ebyiri dufite andi ziva muri itanu kandi niyo kwa kera tuzasenga gatatu itanu hanyuma tujye muri irindwi n'icumi nkumva mubizi ibyo impamvu muzayimenya nyuma ubu ntimwabimenye uyu munsi ariko igihe kizagera mu byibuke impamvu ituma dusenga muzi ko twasenze Imana ikatubwirira muri iteraniro ngo kubera amasengesho yanyu ndi inzu y'umugi mwari muhari sari nicaye hano Imana ivuga ngo Imana itubwira kurinda umugi wa Gisenyi yabivugaga se hari intambara ziri hariya muri Goma ariko byarabaye ku manywa tubona bari gusunika bariyeri badutera amabuye nibutse ko Imana yatubwiye ngo mbashyize umusaraba mwari muhari iyo dusenga hari ibyo tunaniza niyo byaba bikomeye amasengesho y'abakiranutsi Imana igakoresha umurimo wayo amen Ezekiya rero ntafite ubutabazi barazanye ibihumbi byinshi ibihumbi ijana na mirongo inani na bitanu bari bavuze ngo nuko umugu baza gukandira ntibaza kuwubona ariko Imana ibira Ezekiya ngo nuko wakoze ubuswa ukirwanaho iyo uza kundeka banakurwaniriye imbere ariko ntacyo bitwaye nubwo uje utinze ntiwabona icyaha wakoze nanakurengeye kandi umwami wa shuri ntazakandagira muri uwo mujyi nijoro marayika aragenda asanga aho baryamye arabakandagira numarayika imwe arabakandagira yagiye abakandagira ku mutwe akandagira aho nyoro aho bari baryamye nijoro ibihumbi ijana na mirongo inani na bitanu basanga ni imirambo gusa umwami wabazanye Senakeribu amenye ko bapfuye ariruka nkajya mu nzu ye asubira iyo yavuye nk'uko imana bivuze abana bamucirayo birarangira kubera amaki amase amasengesho yica abasirikare ibihumbi ijana na bitanu amen ntimuzakora icyaha abakobwa muri aho hari igihugu kikubwira ngo maze rero ngo mutange avanse kizakuva uzambwire ngo turi umugabo wanjye uramutse uri we ntiwabwira ibyaha umuhungu uzagushuka ngo mukore ibyaha mu bandi ntabwo azaba ari umugabo wawe uzamuhakanire ubwo uzapfa imana izagushakira undi amena ntimuzakore icyaha abanyagisenyi abagikoze kandi abantu mwakoze cyangwa muri amateraniro ntimuzongere nkurikire aho ngaho imana ibahumugishe reka dusoze rero turashaka gusengera umuntu rero wabaye nka Ezekiya wabonye bimukomereye akicira inzira akakora icyaha ntutubwire icyaha wakoze ntidukeneye kukimenya ariko niba uri muri amateraniro uhaguruke niba hari umuntu muri amateraniro wakoze icyaha bimuyobeye yabonye yagoswe nta nzira gifite amayira yose yafunze ubonye ubwoba bukomeye ukirwanaho haguruka tugusengera imana irakubabarira niyo mpamvu yanakoze muri amateraniro niba uri gutugusengera umuntu wakoze icyaha akicira inzira akaba ari muri amateraniro kandi nawe urabizi uri no kwiyumva ntabwo utinda umwanya wacu warangiye kansubire muri mu kinyarwanda turi kwivuga ntabwo ari igifaransa cyangwa icyongereza umuntu uri muri amateraniro umugabo uri muri amateraniro umukobwa uri muri amateraniro umusore uri muri amateraniro umubyeyi uri muri amateraniro wakoze icyaha kugira ngo yicire inzira yirwanirire kubera ko byemewe ntabwo uri tumusengera imana birantangaza ukuntu uri gutinda ikintangaje ni ukuntu utinda icyo gitangaza kirimo warijyanye
kandi umutima urabikurega biranangitse n'amatarica ariho mu munsi uriho naho wagiye hanahari haguruka tugusengera imana imana yakuzanye gukiri kandi uzongera ukora icyaha ukundi imana iguha umugisha ugize neza kubahagurutse imana agukunda cyane imana agukunda ufiteho umugambi mwiza kandi sekushumaza akamwitagurukire asengere aba bantu haguruka nawe wihagazeho ntawe ukubaza uko byagenze ntawe ukeneye kubimenya kigeze gushaka dushaka ikintu ushumba waje sengera aba bantu mana data wa twese mana ikunda ubwoko bwayo mana igera imitima ikayimenya ikamenya ibyo yibwira ikamenya inzira umuntu yiciriye kandi mumanukanye muri rwa rwobo igahagurutsa abahanuzi igahagurutsa intumwa bagahagarara ku musozi bagahagarara mu mirwa bakarangurura ijwi bakabwira ubwoko bw'imana kongeye kugushimira urwo rukundo rwawe rutagira akagero kugeza amagingo yawe uracyari kuri ya ntebe y'imbabazi kuko urukundo rwawe ruracyagaragara hari abo ujya usurisha ibyago bikomeye bakamenya ko Uwiteka yabasuye ariko twebwe muri iri teraniro dusurishije imbabazi zawe udusurishije ijambo ryawe udusurishije inama zikomeye udusurishije amahugurwa udusurishije kugira ngo umuntu wese wumva yinire yisuzume amenye uko akwiye kubahagaza imbere yawe ujye ukiranuka ugeze ku gupfa ujye ukiranuka ugeze ku gupfa ujye ukiranuka ugeze ku gupfa umuryango witwa ugutwi urabyumvise umutima ukoze ibyaha turingize ubwami bwawe buze ubwami bwawe buze imbaraga zawe zikorere muri iyi mitima abantu bawe bari hano bigishijwe iri jambo ubahe imbaraga z'umutima imbaraga zinesha imbaraga zitemerera senikarebu kuzana iby'iterabwoba cyane twirebaho ubuzima bwacu bwaba bushingiye kuri izi nyungu kuri aka kazi kuri aba batware kuri aba badufite ijambo mana mana yacu turatsinzwe abantu bafite impamvu bihagazeho nibyo nabyo turabirebera mu ndorerwamo satani akoreramo ariko abantu benshi baratsinzwe abahagurutse rero ngaha turabasengeye kugira ngo imbabazi zawe zibagarukeho babaye abagabo bo guhagurukira muri iri teraniro no kwemera kwanamiza no kwemera ko bagize intege nke no kwemera ko batabitwayemo neza bana bababarire bana beze bana baremera umutima mushya utuma bahagarara badatsinzwe kandi ubundi inkuru z'iterabwoba kwivovota kwa satani bya bindi bishingiye ku buzima byatuma tureka imana uyu mwanya bitemera kuvuga ko imana ari imana turabisenyeye turabyamaganye ntahandi ibyiringiro byacu twabishyira keretse kuri wowe data wa twese kuko ni wowe waremye isi ni wowe washyizeho ijuru ushyira inkingi zifashe tutabonesha amaso ni nawe ufite ijambo ku buzima bwacu ni nawe wagira icyo ukora ukanakirema ariko abandi bose sezero mani ishobora byose iri jambo riherekeresha imbaraga nyinshi mu mitima y'ubwoko kugira ngo uhereye none abari gutegekera abagiraga ubwoba babutewe na satani n'abadayimoni
n'abafite ubushobozi uhereye none. Urugero rwiza nuko Hezekiya amenye yuko Imana ishobora kumutabara, ingabo 182,000 bipfe n'uyu mwanya, ibisa n'ibyo bipfe bivanweho, maze ubwoko bwawe twibere mu mahoro, kuko turi mu gituza cyawe, turi mu kiganza cyawe, turi mu bushobozi bwawe, turi mu mbaraga zawe. Uvuze ngo tubeho, ntawavuga ngo dupfe. Uvuge ngo dupfe, ntawavuga ngo tubeho. Ni wowe rero ufite ubutware n'ubushobozi. Babariya rero iteraniro abatarabyitwayemo neza, wongere ubaremeho umutima mushya uhereye none. Babintwari zo kwizera, babintwari zo kunesha, babintwari zisuzugura Senikalebu, babintwari zisuzugura Satani n'abadayimoni, babintwari zisuzugura imibereho iteye ubwoba. Turagushimire kubw'ijambo ryawe, tugushimiye umukozi wawe unyurijemo, tugushimiye abera baryakiriye, tugushimiye imitima yemeye ko ari ko kuri, ubundi ikaba igiye kugendera muri uko kuri, igakora iby'ukuri mu gihe gikwiye, ugatanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwawe. Tugukomeye amashyi mwabima.